Ijambo inzaratsi ni ijambo tumenyereye mu Kinyarwanda, ijambo risobanura yuko abagore mu Rwanda rwo hambere bashobora kuba bafite utuntu tw'utwatsi n'utundi tuntu bahaga abagabo babo kugira ngo abagabo bakomeze kubakunda, kugira ngo bakomeze kubana neza, kugira ngo bagire urugo ruzima. Ariko rimwe na rimwe bamwe bakavuga bati zibaho, abandi bakavuga bati ntabwo zibaho, bamwe bakanavuga bati abantu bagerageje gukoresha inzaratsi basa naho ahubwo baroza abagabo babo, kuko umugabo ahinduka nk'ikigoryi amera gute na gute. Icyo nshaka rero kuvuga muri iyi video uyu munsi nkoresheje ijambo inzaratsi nk'uko byagiye binasobanurwa n'abagore batekereza kure, ni uko inzaratsi mu Kinyarwanda uko twakagombye kubyumva ni bya bikorwa byiza ukora, noneho bya bikorwa ukora bigatuma umugabo wawe aguha agaciro gakomeye, agukunda cyane, bigatuma mugira urugo runezerewe. Ni ibiki rero wakora gutandukana nawe ntibishoboke, cyangwa se ntabishyire mu mibare, cyangwa se nanone kuba ubona udahabwa agaciro mu rugo bigahinduka ahubwo ukongera guhabwa agaciro? Tugiye kukaruka ku bintu bikomeye cyane, ibintu bikomeye cyane, ibintu by'ingenzi bishobora kugufasha mu gihe urugo rwawe ubona rusa naho umugabo ataguha agaciro cyangwa se atakwitaho cyane, cyangwa se mu gihe mu rukundo ufitanye n'umusore ubona atakwitaho bimeze nk'aho yenda kugutera akadobo, ukaba wibaza icyo gukora n'icyo kureka. Komunikasiyo y'uyu munsi cyangwa se kuganira yibanda cyane kuri kukwandikirana SMS, WhatsApp n'ibindi bitandukanye, nabyo ndaza kubigarukaho kuko ari ipfundo rikomeye cyane ryo gutuma umugabo ushobora kumugarura cyangwa se umusore ugukunda hanyuma akagutekereza ubutitsa, akagutekerezaho iteka, kuko akenshi ubona abagore tubikora a l'envers, niba ariko nakabivuze cyangwa se uko mbese turabicurikiranya uko twakagombye kubikora kugira ngo tubigarurire, akenshi usanga atari ko tubikora. Ndagushimira cyane wowe wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel, ndagushimira cyane wowe uri bukande subscribe igihe iyi video iraba irimo, ndagushimira cyane bikomeye wowe ukanda like cyangwa se ugashyiraho comment, nkagushimira bikomeye cyane iyo uvuze uti reka iyi video nyisha yarenge n'inshuti n'abavandimwe nabo bunguke ubu bumenyi. Nguhaye ikaze rero kandi ndagukunda cyane. Mu kwinjira mu kiganiro nyirizina rero ushobora kuba wubatse cyangwa se ukaba ukiri mu rukundo rusanzwe, ariko ukaba wumva uwo mwashakanye cyangwa se uwo muntu mukundana ataguha agaciro ukwiriye, ubona atakwitayeho, muri make uhora ufite ubwoba ko muzinjira muri gatanya vuba, cyangwa se nanone ugaterwa akadobo niba mukiri mu rukundo. Ariko nk'uko nari maze kubivuga hari inzaratsi, ahangaha ndavuga uburyo ushobora gukoresha maze iyi myitwarire yaragufiteho igahinduka burundu, ahubwo agasigara ahangayikishijwe no kuba mwatandukana. Ubusanzwe rero abagabo bafite uko bateye, iki ngiki ugomba kukizirikana, nagisobanuye muri video zitandukanye nerekana ko abagabo badatekereza kimwe n'abagore, ko badateye kimwe n'abagore, ko bibashimisha atari byo bidushimisha. Ariko ndagira ngo itandukaniro amatandukaniro abiri y'ingenzi hano cyangwa se ibintu bibiri by'ingenzi nshaka yuko uzirikana ku bagabo. Usanga kenshi ari abantu bakunda ibintu babona babishyizemo imbaraga kugira ngo bishimire icyo gitego cyo kugera ku byo baharaniye. Abagabo bakunda intsinzi, abagabo bakunda kubona yuko ari abagabo koko. Ibintu biza byoroshye akenshi ntabwo babiha agaciro gakomeye. No mu rukundo rero ni uko, burya mu gihe wowe nk'umugore ukunda ibintu byoroshye cyangwa se biza byoroshye, abagabo bo ntabwo ari uko bameze. Mu rukundo rero burya umugabo cyangwa se umusore udahangayikishijwe nuko ushobora kumusiga, wa mugabo cyangwa umusore udahangayikishijwe nuko yibaza ngo kuba uri kumwe nawe maybe ntabwo bigukwiriye, ushobora gushaka abandi bamurenze, icyo gihe akenshi agufata uko yishakiye, agufata uko yicakiye, akagufata uko abonye. Ariko iyo afite impamvu zimutera guhangayika, kwibaza niba utagiye kumusiga, icyo gihe akora uko ashoboye kugira ngo ibyo ngibyo bitabaho. Icyo ngicyo ni icya mbere ugomba kuzirikana, kizirikane, kizagufasha mu buzima. Ikindi, icya kabiri, abagabo ntibakunda guhozwaho igitutu, kubwirizwa icyo gukora, gushaka guhindurirwa cyangwa se gushaka guhindurirwa imibereho, kubuzwa guhura n'inshuti zabo, gushaka kuvanwa ku bintu bakunda, bya byo bakunda gukora cyangwa se n'ibindi, ibyo ngibyo abagabo ntabwo babikunda. Nukizirikana nacyo kizakubera intwari ikomeye mu buzima. None rero ukurikije ibintu bibiri by'ingenzi, ni buryo ki wakwitwara kugira ngo abone ko aramutse akubuze byaba ikibazo gikomeye cyane, kandi mu kwitwara gutya nawe bikaguha amahoro mu mutima, kuko ya mahoro iyo uyafite mu mutima nicyo kintu cy'ingenzi cya mbere, nicyo kintu gituma nawe akubona nk'uwo gukundwa kandi akagukunda iteka. Ikintu cya mbere rero
muri bya bintu ugiye gukora hanyuma ibi ngibi bikazakunda. Kandi iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane abagore benshi usanga ari byo bakora cyangwa se ariko bitwara mu gihe babona yuko urugo rwabo ruri kugenda nabi, mu gihe babona badahabwa agaciro mu rugo, cyangwa se mu gihe wa mukobwa uri mu rukundo abona yuko asa naho yenda guterwa akadobo. Icya mbere, reka guhora umubwira ko ubona ataguha agaciro. Ibyo ngibyo bisa naho byabaye ikiganiro cya buri munsi. Ibyo ngibyo byabaye ikiganiro cya buri munsi, aho kugira ngo muganire neza ikintu na kimwe, buri gihe uhora umubwira ko ataguha agaciro, ukazana ibintu by'umujinya no gushaka kumwihimuraho cyangwa se kumugerera mu kebo nk'akubona akugerera, mukavuga uti niba atampa agaciro ubwo nanjye ntabwo ngiye kumuha agaciro, nanjye ndabireka kukamuha. Ibyo ngibyo rero niba ari byo wagize intwaro, niba wumva ushaka kumugerera mu kebo nk'akakugereramo, bishyire hasi, bishyire hasi, kuko niba utabishyize hasi ahubwo biraza kugusenyera kurushaho kandi warugamije kubaka. Ushobora rero kwibwira yuko ibyo ngibyo ndi kukubwira bikomeye, ukavuga uti ema nuko wowe utazi umuntu iyo agufata nk'ikimbwe haze, nuko utazi ukuntu biba bimeze, ariko ibyo ngibyo ndabizi. Kandi ntabwo ari ibintu bikomeye kuvuga ngo umuntu niba ataguha agaciro nawe wishaka kutamuha agaciro. Ni ngombwa kubigerageza, kandi iyo ubigerageje birakunda, kuko wowe iyo utangiye guhora umubwira ko atakwitaho, ushaka ko ahindura, ahubwo atangira kukubona nk'umuntu umuhoza ku nkeke, nk'umuntu umushyiraho igitutu, nk'umuntu utanyurwa, n'ibindi bitandukanye. Bityo rero ukaba utangiye ahubwo kumusunikira kukureka burundu, nyamara byashobokaga gukemuka. Hanyuma icya kabiri, menya uburyo umwandikira. Ni ipfundo rikomeye cyane, ahangaha ngiye kukigarukaho kuko nari namaze kubivuga ngitangira, kusanga uyu munsi uburyo tuganira cya kiganiro hagati y'abantu babiri bakundana cyangwa bashakanye akenshi gisigaye kinyura mu kwandikirana. Menya rero uburyo umwandikira. Ubutumwa wandikira umusore ukunda cyangwa se umugabo wawe bugomba kuba bukurura attention ye, butuma agutekerezaho, butuma yita ku byo wamwandikiye. Ese uzi ibintu akunda? Kame mu wakagombye kuba ubizi niba mukundana cyangwa se niba ari umugabo wawe. Uzi ibintu bituma atega amatwi? Ibande kuri ibyo bintu uzi bituma atega amatwi ibyo bintu yitaho mu butumwa umwandikira, zaba za SMS cyangwa se WhatsApp. Ibande kuri ibyo bintu akunda, wimwandikira uko wowe ubyifuza, ahubwo ishyire mu mwanya we nk'umugabo utekereza uko ashobora kuba yifuza kumwandikira. Kuko n'umwandikira uko wowe ubyifuza, hari utugambo uri butangire kumubwira twa I miss you, I love you, utwo ngutwo ntabwo ari two abagabo bategereje icyo gihe ubutangiye kubyica. Nk'uko umwandikira rero, icyo ni icya gatatu, mutera amatsiko, wivuga byose mu butumwa bugufi, ngo uhite urondogora n'ibyo utabajijwe ngo byose birangire. Mutera amatsiko, bityo akomeze kwibaza ku byo wamwandikiye, cyangwa se atangire nawe kukwandikira no kuguhamagara ngo umubwire ibirenzeho. Urumva icyo gihe biba biruta kuba yasoma ubutumwa bwawe bwose akaburangiza, agasanga ibintu byose wabimubwiye akabona nta gikeneye no kugusubiza cyangwa se kuguhamagara. Noneho tukiri kuri ibyo byo kwandika, icyo ni icya kane, wikwibanda kuri ndagukunda cyangwa se ndagukumbuye, bya bindi nari maze kuvuga. Ibyo ni byo wowe wifuza kwa kwandikira nk'umugore. Abagore turabikunda kubwirwa yuko umuntu adukunda, kukwita hani, kukwita baby, kukwita sweetheart n'ibindi, ariko si byo wowe yifuza kumwandikira, ntabwo ari byo bimukurura cyane, nubwo kubimwandikira atari ikibazo. Ubutumwa rero, ingero nkeya nafashe z'ubutumwa abagabo bakunda kumva cyangwa se bashaka kumwandikira. Urugero, niba ufashe telefone yawe cyangwa se WhatsApp yawe ukamwandikira uti uyu munsi ntutinde ndumva ngushaka, nakwiteguye umubiri wose, ukaba washyiraho nk'udupoe de suspension, icyo gihe ahita atangira kumva ukuntu umerewe, ukuntu yumva umushaka, ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi agahita yumva yuko ari desirable mu maso yawe, akumva koko ni umuntu ukunda. Cyangwa se uyu munsi, cyangwa se uramutse umwandikiye uti uyu munsi harabihe mace ngo guherekeze kuyireba, kandi uyu munsi nijye uri bugure. Tuvuga urugero, ubwo muri abantu muri mu rukundo cyangwa se n'umugabo wawe, urashaka kumwereka kumuherekeza muri mace, niba usanzwe ubizi ko akunda kureba umupira. Icyo ngicyo kiba ari ikintu kimutungura ubutumwa, akabureba agaseka, akumva yishimye, akaba yanahita guhamagara. Cyangwa se nanone ukaba wamwandikira uti niba uyu munsi ufitanye gahunda n'aba bacuti bawe, nushaka uze bukeye ngo uhaye konji mu rugo. Ubwo ni ubutumwa ashobora gusoma agaseka, akumva arakwishimiye, akumva aragukunze. Cyangwa se ukaba wavuga uti kwa gatanu wankoreye ibintu bidasanzwe, ndumva ngushaka cyane ngo tubisubiremo, urangiraho ryari?
ukamubajije igihe ari butahire ariko mu buryo bumukurura cyangwa se n'izindi gahunda yari afite akazireka kugira ngo aze kukureba kubera yuko watangiye nawe kumuzanamo cya kintu cyo kumva ko hari ibintu bidasanzwe muri bukore kandi uramushimira ibyo yakoze kandi arumva koko wamugize umugabo nyamugabo koko umugabo wo kubaho. Izo zari ingero nke cyane ariko icyo nakwibutsa ni uko mu kumwandikira ubutumwa ibuka kumwandikira bya bintu uzi ko bimwinteresa akunda kandi ushyiremo incamake ntuvuge ibintu byose wirinde kurondogora byinshi ahubwo ushyiremo hooks ukore ku buryo cliffhangers ku buryo akenera kuza kuguhamagara cyangwa no kukwandikira no kugira utuntu akubaza cyangwa kuza gusigara agutekerezaho hanyuma kandi nanone wibuke ko ubwo butumwa wandika ni byo we akunda kurusha kwandika byo wowe ukunda. Icya gatanu, tangira kwiyitaho, ukore siporo, urya indyo yuzuye, uwo umuntu unyuzwe kandi wishimye. Nta mugabo udakunda umugore ukora siporo kuko aba agushaka kugaragara neza. Urabizi gukora siporo bituma ugaragara neza ariko hakaniyongeraho ko aba agushaka nk'umuntu ushobora kunyeganyega ukabikora mu buryo bwiza mu buriri. Icyo ngicyo ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu cy'ingenzi ariko ugomba kumenya nanone umugabo wawe uko ateye. Ibyo ngibyo ugomba kubizirikana kugira ngo ibyo ushaka kumukuruza ahubwo bidatuma aguhunga. Urugero rero niba kujya gukora siporo muri gym abibona nk'uburara cyangwa se akaba yabifata nko kujya gukururwa n'abandi bagabo, tekereza ku zindi siporo wakorera mu rugo. Ntabwo ari ngombwa kutangira kuzanamo amahane ngo uvuge ngo abandi bagore bajya muri gym ngo abandi bagore bajya muri siporo ngo kuki njye ubimbuza ngo ibiki n'ibiki wizana ibintu by'umutwe muremure no kuzana amahane, ahubwo ushobora guhita utekereza izindi siporo wowe ushobora gukorera mu rugo kandi ibyo ngibyo birashoboka. Urugero niba ukunda kubyina, pourquoi pas, kuki udafata umwanya wo kubyina mu rugo ukamenya ngo ni amasaha cyangwa se n'isaha imwe mara rimwe mu minsi itatu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Niba se ukunda gusimbuka umugozi, kuki utashaka umugozi, ushobora kuwugura, ushobora kuwikorera ugatangira gusimbuka umugozi cyangwa se ushobora kuba washobora kwirukanka ugafata iyo gahunda. Ibyo ngibyo rero nanone ushobora no gukora gym mu rugo iwawe, hahandi ushobora guhanura kuri murandasi nka za videwo za gym zirimo aba coach, noneho ukaba washyira muri televiziyo iwawe ugakora gym. Ibyo ngibyo byose ni ibintu bishoboka utagiye gutera amahane cyangwa se kuzana umutwe muremure ngo usange ibyo wakemuraga ahubwo bitangiye kuba ibibazo. Icya gatandatu, ite ku isura yawe n'imyambarire. Mwaba muri kumwe cyangwa mutari kumwe, wibikora nka kwa kundi wabikoraga mbere. Tangira kwiyitaho, tangira ubikore neza, ujye muri miruwari, utere ipasi, ukore ibintu bitandukanye, wiyiteho. Abandi bagabo nabo batangire kukureba neza no kukwitaho. Icya mbere, ibyo ngibyo hari igihe bimutera ubwoba ko waba wabonye undi mugabo ukunda atari we, bigatuma amera nk'uwinjiye muri competition akavuga ati byanze bikunze ni njye ugomba gutsinda, bigatuma atangira kukwitaho no kugutekerezaho cyane. Kandi nanone ibi bituma abona ko uri umuntu wo kwifuzwa, akongera akaguha agaciro uko bikwiriye. Hanyuma icya karindwi, ibuka inshuti zawe. Ibuka inshuti zawe usohokane nazo, ukore ibigushimisha, bya bindi bituma utaha nimugoroba ugatahana akanyamuneza. Ibuka kumubwira aho wagiye, ariko nanone ubyibuke ko abagabo babikunda kumenyeshwa aho wagiye, ibyo urimo, kugira ngo atagira ibindi agukekera. Bien sûr, niba umugabo wawe wakureka ukagenda, ayo ni amahirwe, ariko ku bagabo benshi baba bakeneye ngo ubahe iyo raporo, abone kuri mu bintu bigushimishije kandi ko wahindutse, ko wabaye umuntu unezerewe, hanyuma atangira kwibazeho. Ariko nanone ibingibi mu kubikora ugomba gushyiramo ubwenge. Niba adakunda ko ujya gusura abantu, ibyo ngibyo ugomba kubizirikana, ntujye kubasura ku ngufu kuko wa munezero ushaka kuzana mu rugo ushobora guhindukamo ahubwo ibibazo. Icyo gihe ahubwo uhitamo gutumira za nshuti iwawe, ukazitumira mu rugo iwawe kandi kenshi, nabyo bikuruhura mu mutwe, bikaguha umunezero. Kandi uko inshuti zawe azimenyera ko zibona ziza mu rugo, bituma ubutaha n'umubwira ko ugiye kuzisura byoroha, akamenya buri kumwe nabo. Niba gushyiraho amasaha yo gutaha witangira kuzana umutwe muremure, ibyo si ikibazo, kuyubahiriza bituma kugirira icyizere kandi gikomeye kurushaho, akumva kumwubaha koko, bimutera kugukunda kurushaho no kugufata nk'uw'agaciro kuri we. Ntuzabyibagirwe na rimwe na rimwe, abagabo bakunda icyubahiro. Icya munani, kora twa tuntu uzi ko akunda dutuma yumva ko ari uwawe, kumukunda. Bya bintu yumva ko utakorera abandi, bya bintu bituma yumva umutima we umusunikira kugukunda. Ese ni uguhoberana, uburyo umuhobera arabikunda, ni uburyo umusoma, naho musohokera, ese n'ibyo umutekera, ni uburyo umwuhagira, ni ikintu runaka mukorana, ni wowe ubizi, cya kintu cyihariye cyo mu rugo rwanyu mudashobora wenda no kuba mwatinyuka kubwira abandi bantu.
Igihe wakoze rero biriya bintu byose navuze hejuru, uburyo witwara, uburyo umwubaha, uburyo wiyitaho, uburyo umwandikira n'ibindi n'ibindi, ariko ukabona icyo gihe iyo utangiye kubikora byanze bikunze ukagombye kugenda umubonaho impinduka, nawe akatangira kugira impinduka nk'uko nawe wazigize. Ntabwo ari ibintu bibaho umunsi umwe, ni ibintu ushobora kuobserva cyangwa se kwitegereza mu gihe cy'amezi nk'atatu. Niba rero abona izi mpinduka ni byiza cyane, kuko nawe icyo gihe atangira guhinduka uburyo akwitwaraho. Icyo gihe akaba yatangiza n'ikiganiro akakubaza icyaguhinduye. Ariko igihe nanone ubona ibyo wahinduye atabyitayeho, ukabona nta kintu ahindura ndetse nta n'icyo akuganiriza, nta n'icyo akubaza, bishobora kuba ngombwa ko ari wowe utangiza ikiganiro ngo umwereke ko hari ibyo wahinduye byose kubera we, ariko akaba ntacyo abikoraho cyangwa se akaba atanabibona. Mu gihe muganira rero witangira guca hirya hino. Abagabo bumva iyo umubwiye icyo ushaka kumubwira n'icyo wifuza utanyuze ku ruhande. Witekereza ko amarira cyangwa se ubundi buryo wakoresha ushaka kumwereka ko ubabaye bigira icyo bimubwira. Oya, vuga neza icyo ushaka, mubwira ibyo wabuze, uburyo atakwitaho n'uburyo wowe wumva wifuza ko ibintu byagenda, hanyuma uze kureba ko icyo kintu umugejejeho hari icyo agikoraho. Hanyuma igihe gikomeye kurusha ibindi, cyane cyane iyo mwamaze kuganira kuko hari impinduka wagize ariko ukabona we ntabwo yigeze azigira, witinye kumwereka ko wamusiga biramutse bibaye ngombwa. Kandi koko ku buryo ushobora kubikora, ku buryo ushobora kumusiga bibaye ngombwa. Mu gihe ubona ibyo urimo gukora byose urimo kuvomera mu gitebo, ibyo ntibyo rwose ni ibintu ushobora gutangira kumwereka. Menya ko niba adafite ubwoba bwo kugutakaza rero, niba adafite ubwoba bwo kugutakaza mu gihe wakoze ibi byose, ari uko n'ubundi uhagumye waba wibuze amahirwe yo kuzabona urundi rukundo nyakuri, undi muntu ugukunda nyakugukunda. Uyu muntu utaguha agaciro rero ntabwo aba agukwiriye, bibaye ngombwa waba wenyine aho kuba mu gahinda k'iteka ryose. Zirikana ko gutandukana n'umuntu rero ntabwo ari ikintu cyoroshye, nubwo mbikubwira ntuhite uvuga uti Emma wowe urapfa kubivuga, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ndabizi pe, ntabwo ari ibintu byoroshye cyane cyane iyo mwamaze kurushinga, ariko hari igihe biba bikenewe. Ikindi biragoye kumenya ngo ni uruhe rugero rwatuma umusiga, nibyo koko. Ariko igihe akora ibintu bimureba wenyine atajya kwitaho cyangwa se ngo agushyire muri gahunda ze, yarakugize umugore usigara ku rugo gusa, wa mugore adashobora kwereka inshuti ze, iki ngiki kiba ari ikibazo. Igihe akubwira ibintu ariko kubishyira mu bikorwa bikamunanira, ugasanga ibintu byabaye bla bla bla, igihe ahora guha impamvu zatumye atagukorera ibyo akwiriye kuba yagukoreye, icyo gihe ujye umenya ko uyu muntu ashobora kuba atagukunda, ahubwo ko hari izindi nyungu zishobora kuba zatuma aguma mu buzima bwawe afite, niba atari uko yabaye ikigwari ngo ananirwe kugusezeraho. Ibyo ngibyo ugomba kubasha kubibona. Niba ubona uyu muntu mukundana yihugiyeho cyane, akubwira ko afite akazi kenshi cyane akaba atakubonera umwanya, wikumva ko ari wowe ufite ikibazo, wikwitindaho. Ahubwo buriya umutima we nyine uba utakuriho, kuko uramutse ukuriho byanze bikunze mu kanya gato cyane abona yakwinjiza muri gahunda ze kandi bigakunda nk'uko n'abandi babigenza. Ntabwo abagabo babonera umwanya abagore babo cyangwa se abagore bakunda, ntabwo bisobanura yuko ariko baba bafite umwanya, ahubwo ni uko bagerageza kwinjiza muri gahunda zabo. Ntuzatinye na rimwe rero gutera intambwe yo kuva mu rukundo igihe ubona bitagenda, kuko rwose ntabwo ari byiza ko kutavugana, kubaho gutyo byavamo gutemana cyangwa se n'ibindi bibi. Kugira ngo bikunde rero, kugira ngo ibingibi bigukundire, kugira ngo ugire naho wumva ushobora kuva mu buzima bw'umuntu kandi ukaba wanabikora igihe bibaye ngombwa, ibuka kureba ibyo wowe ushaka. Reba ibyo wowe ushaka kurusha kwibaza ku byo we ashaka. Kandi kugira ngo ubishobore no kuzakoresha intwari ikomeye kurusha izindi, cyangwa se inzaratsi zikomeye zifite ubukana kurusha izindi. Iyo ntwari ikomeye kurusha izindi ni intwaro yitwa kwikunda, self love, kwikunda. Wikomeza rero guta umwanya wibaza impamvu ataguha agaciro, wibaza niba agukunda, ahubwo wowe fata umwanya wo kwibaza niba ukimushaka. Kandi unafata umwanya wo kwibaza ngo niba umutima wawe ukubwira ko umukunda, ese koko ukeneye gukomeza gukunda umuntu utagukunda? Cyangwa se nubwo umukunda ni ngombwa yuko mukomeza kubana, kuko ari igihe ukunda umuntu ariko ugasanga icyiza nuko mwatandukana. Mu Kinyarwanda rero baravuga ngo gukunda utagukunda ngo ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Kandi uba urimo wanga gutanga umwanya ku bandi bagukunda cyane kumurusha, ku bandi baguha keya ukwiriye ku bandi, cyangwa se ugasanga n'ubuzima bwawe bushyize muri ako gatebo ko guhorana umunkanyari, umujinya, umubabaro, ugahorana agahinda mu gihe washoboraga kubaho unezerewe nubwo bwose waba utari kumwe n'umugabo, cyangwa se nubwo bwose waba utari mu rukundo. Ibyo rero nibyo nari naguteguye uyu munsi.
Ibyo nakubwira kuzirikana n'ibyo bintu bisa naho ari bitatu. Icya mbere ni uko abagabo batandukanye n'abagore. Niba ushaka gushimisha umugabo, ibuka gutekereza ku byo we akunda kurusha ku byo wowe ukunda, kandi wishakemo wowe muri wowe aba ari wowe wishakamo igisubizo kurusha kuvuga ngo umugabo uramuhindura. Ishakemo igisubizo, wibuke yuko ni wowe ugomba kumwakira, ni wowe ugomba kwakira ko agenda ahantu agatindayo, ni wowe ugomba kwakira yuko ataha atinze cyangwa se agira inshuti ze n'ibindi bitandukanye. Wishaka kumuhindura ngo umushyire kuri gahunda ya kigore, ahubwo mureke muri gahunda ya kigabo kandi umwakire bigushimishe. Iyo bitabaye ibyo birakunanira. Hanyuma ikindi, uburyo umwandikira ama SMS, ama WhatsApp umwandikira, wibuke kumwandikira ibintu we yishimira gusoma kurusha ibyo wowe wifuza ko yakakwandikiye, ibintu bimutera amatsiko kandi bikurikije ibyo akunda. Hanyuma ikindi, wibuke kwikunda. Kwikunda birimo kwiyitaho, kwikunda birimo kumenya niba koko umuntu utakiguha agaciro wagumana nawe. Kwikunda ni ibintu bikomeye mu buzima. Ndagushimiye cyane, gushimira cyane wamaze gukanda subscribe, kandi wowe wabikoze muri iyi video, Imana iguhe umugisha. Wowe utabikoze, tekereza uti nzaba mbikora, nta kibazo, wakoze cyane kuza kandi uzagaruke. Urakoze gukanda like, urakoze gusharinga n'abandi. Imana iguhe umugisha.